kuri uyu wa gatanu tariki 17 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2022 umusirikare wo mu gihugu cya Congo yinjiye ku mupaka w'u Rwanda kuri petite barriere Arasa umupolisi w'igihugu cy'u Rwanda nawe bahita bamurasa itsinda ry'ibihugu 12 rishinzwe iperereza ryahageze rije kureba uko byagenze riza gukora iperereza y'ukuntu igihugu cya Congo cyaba cyinjiye mu Rwanda mu gihugu cy'u Rwanda kikaba cyaturasiye umupolisi. Twagerageje kuvugana n'abahakoreye abapolisi bakorera baradusobanurira ndetse hari n'amajwi menshi cyane dufite yuko muri Congo batishimiye igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda. Njiwe mwumva ndi Silva patriote patriote mzalendo haiko kufanya defile haiko kufanya marche bila action bakunzi b'igihugu bakunzi b'igihugu nimureke gukora izo ngendo gusa zo kwamagana nta gikorwa mugaragaza nimureke gukora izo ngendo zo kuvuga gusa mutaza ngo tunywa amaraso y'abanyarwanda mwese ku itariki ya 25 muzaze twifatanye tujye mu nzu z'abanyarwanda barimo tujye mu maduka yabo tubajajange nta modoka izongera gutwara umunyarwanda nta soko rizongera kugaragaramo umunyarwanda umunyarwanda agomba kuba inyama yacu yo kurya ukibona umunyarwanda uzazimenya kubonye imboga guhera uyu munsi kugera kuri 25 uyu munsi ku itariki ya 15 16 kugera kuri 25 umunyekongo wese uzajya ubona umunyarwanda azajya ahita mwica kugeza ubwo bazajya batubona bakirukanka sisteme ya Afurika y'Epfo murayizi ni ukwica banyekongo muri aho ngaho Bukavu benshi mwabaye muri Afurika y'Epfo murabizi gahunda ni ukubyuka kare mukajya mu nzu zabo mukabafata mukajya n'amapine mukabatwika nta kintu cyatumara umujinya tutabishe abasirikare ntabwo bakwirukana impunzi nta baturage mwihagarareho abaturage twihagarareho ku itariki ya 25 nta FRDC ntaki FRDC nibaje ku rugamba natwe tujye mu nzu zabo tubatwike nta polisi ntagira utinya umupolisi muzajye mureba muri Afurika y'Epfo uko babikora guverinoma ntabwo izirukana abanyarwanda nimwe abaturage mugomba kwirukana abanyarwanda abaturage twirwaneho no mu mihanda tujyemo ntimutinye abasirikare ntimutinye umuntu n'umwe buri rusengero rwose umunyarwanda azajya yinjiramo ni ukumutwika ku cyumweru ni ukureba neza mwabona umunyarwanda arinjiye na pastori yashaka kubabuza mukabatwikana bose mugomba kujya gusenga mwitwaje amabido arimo za peteroli ahantu hose buri karitsiye yose tuzajya dushyiraho amabido ya peteroli yo gutwika abanyarwanda ibi muri kumva ngo Kisekedi ngo FRDC ntacyo bazatumarira nitwe tugomba kubyikorera Kisekedi n'umuryango we mubafate nk'abatariho njyewe ndababwiye twihagarareho Rubumbashi twihagarareho Kinshasa twihagarareho Pandundu hehe hose buri hamwe hose mwihagarareho abanyekongo twihagarareho tariki ya 25 buri muntu wese ahantu hose tubigire gahunda icyo gihe buri nzu yose y'umunyarwanda ni ukwinjira tukabafata tukabatwika tukabica ntituzategeza ibyo Kisekedi azatubwira oya oya mbere na mbere ni ukwiga abanyarwanda mu mazu yacu bacumbitsemo tukabica FRDC igomba kurwana intambara ikadukuramo abo banyarwanda abanyarwanda bari muri FRDC bagomba kujya ukwabo n'abakongo bari muri FRDC nabo bakajya ukwabo ku itariki ya 25 ntabwo tuzongera kujya ku rugamba nka FRDC turi kumwe n'abanyarwanda formule ni iyihe umupango ni uwuhe strategy ni iyihe uragenda n'umunyarwanda cyangwa musangire azabwira amabanga yose bene wabo muzafatwa mwese nk'abaturage twese dufashe FRDC imana yaguhaye amaboko iguha n'amaguru amaso ubwenge none se uri kwisaba iki kindi fata umuhoro tema umunyarwanda fata petroli utwika inzu y'umunyarwanda murashaka ko imana ibafashe iki kindi banyekongo twirwanire tuve mu byo kwigira abapadiri kuva uyu munsi kugera ku itariki ya 25
Dutabaze Putin nimuze tubone rero iki gihe dufata aba bakafiri b'abanyarwanda tubice bose aba batutsi tubatsembiza shitani ni gute umunyarwanda duhagararira ariko ni gute yampagararira ari njyewe wamwigishije ubusirimu nkamwigisha kwambara inkweto umunyarwanda ntiyarazi kuvuga ukagira ngo afite ikibazo mu kanwa none ngo batwigishe koko badukoronize ntabwo bibaho buri kintu cyabo cyose no gutwika kuva uyu munsi kugeza ku itariki ya 25.